tajanga diri no mugome numwana mwiza akunda nabakinyi be cyane anabaryamaho nuri muri me forme ararwana kabisa kugira ngo kugarure ariko abana bari barabagezano baba ntibikanje babikanje numva nyine kwera kutabona resulta nubwo buryo babwira hari kumuzara hino match iranya kwegera mu maso neza n'ije muna santimetero na sentare ariko kugira ukanga kugufata nyiruka ukabona birakomeye cyane abana ubwo babwira shake bati ya polisi yoroshye naho ni Musa Omari wakinanaga nabi na Faust bamuhaye turatsinze uburyo bakinisha ntibifasha abakinnyi kuba batanga ibyo bafite byo kujana ku ijana ndaguha urugero match Marita ageze mu nibwo yarasuzwe Genesis Marita kuri kugeza ubu ngubu abuba kina gute murax abuba kina murax agakinana n'umuntu bica Faustin Usengimana ukuri kwanje nuko nguko igihe cyose police zakinisha umuntu bita Faustin n'umuntu bita Abuba murax izinjizwa kubera ko abuba ni manene gukina gatatu abantu barebe kuri YouTube cyane bitegura uburyo byagiyemo ndoke baro zanyuraga hagati na baro yigeze igendwa ku ruhande kwa abuba na Faustin katikati kubera iyo nabwiye ko match gitangira notari yaganiye mbere ko match itangira yaganiriye n'umutoza kipe y'igihugu yandika utuntu rwose baramwegereye ba amumurikira bakina mu bajya bahamagara abakinnyi yanditse ahantu Faustin amwandika ahantu hari utuntu tw'umenyetso agenda agashiraho yego akimara kurya ibitego binyuze muri axe yahise asibiza na Faustin sure toza kipe y'igihugu yahise acishamo ikirongo muri twa tuntu yandika ibintu byabaye kazungu ubundi amakipe yose muri tabisiba ubwo nanjye nanjye kubwira ngo yaye n'abatoza bacu bashanga kuvungura ibintu tutazi abuba yakuza kina gatatu tumuzi ni abuba kina gatatu ndabyemera rwose yego na araba arakina kanaga kina neza arakina n'atse bisaba nyine umukinyi ufite ubushobozi ariko si bose bagira impano ntabwo ari bose bura na mani shimwe birashoboka ko amushyira muri axe bikamunanira kubera ko amaze guhengamira ku ruhande uyu munsi umutoza niba ushaka abuba wamukinisha uko wamukinishaga muri Gorumaya cyane ko hari gero utanga toto na kina nabi washyize abuba kuri gatatu aho yakuza kina nkuko makenza kina umwanya we noneho tukamenya tuya abuba ntashoboye cyangwa ntashoboye uyu munsi sezishize ngasubira inyuma gato byagaragara ko defense ya polisi yoroshye naho ni Musa Omari wakinanaga nabi na Faust bamuhaye turatsinze uyu ni umugabo Johnny twenye kubona ikosa burya ari umudefense arakina nabi kubera uwo bakinana mediane defense ya polisi turatsinze Jona kina na Faustin batangiye bakina neza n'ibitego batsindwa bakaba bisanzwe cyane cyo kuvuga ngo bateye umupira kure Mediane bayinyizamo iba amazi nka bya bitego batsinzwe na Espoir cyangwa bakanganya kenshi yego nta kosa wabonaga rya bakame na badefenseri bi ntaryo ikibazo kiba kibonga ravunika aho akiri ntibamugarura mu mwanya we ahaza Musa Omari nawe arahava haza abuba kugeza ubu polisi isa nkaho donc notari polisi yamisize ibintu biri kuri notari ikintu cya mbere yamisize filozofi kibonga yarakize kibonga aracyari mu mvune polisi yamisinze notari kububakira filozofi byibura bashobora kuzagendera iyi sezo notari nta kina icyo bita attaque place bwa buryo bwa tic tac notari ntakoresha attaque ya contre attaque notari ntabwo akinaje uvuga ngo polisi ifite identite donc polisi ibyikinye uyu munsi si byikinye ejo donc yananiwe kubaka ikintu cyo kuvuga ngo hari ikintu yubakiye polisi no uvuga ngo hari umupira izwiho polisi buri kipe izwiho umupira nta mupira uzwi nta mupira cya kabiri polisi yatakaje dressing room kubera umuntu bita notari uyu munsi abakinnyi ba polisi bamwe na bamwe barakubwira ngo umuntu bita Musa Omari niwe twemera muri axe kurusha umuntu bita Abuba kandi abakinnyi ibyo bavuga bafite ishingiro bafite ukuri kazungu kuko uyu munsi nuza kureba itego polisi imaze kwinjizwa kuva Abuba yajya muri axe buri match polisi ikinyirinjizwa kandi ibitego binjijwe ntibinjizwa za mabaro yo kuvuga ngo na makude PRT ya mabaro barujegaje ndaguha urugero rwo hafi rwa la Jeunesse igitego cya mbere byagenze gute barakinnye
bakora kombine z'abana bakora kuruzuma abanyurana n'abana ba Jeunesse bariraza inyura gati ya Foster n'umuntu bita Bob umwana aragenda yisanga ari wenyine wazi ndani igitego cy'akabiri umwana ava muri defense bita ngo ni bonjour wa la Jeunesse wo muri Axe yakoze kombinezo muri Mediane na mugenzi we papa rimwe kabiri gatatu mari boso irya kane passe yayitanze kuri gatandatu umupeti wari uri kumwe na Aime ahita atanga passe baro hagati ya Foster n'umuntu bita Abuba wa mudefenseur ibaza umuntu uvuye kuri gatano aragenda yisanga asigaranye n'umuntu bita bakamatsinda igitego nta gitego na kimwe bigeze batsinda bakame sino asize igitego muri axe ibitego biri batsinze police adere uri abantu benshi nta mutima abantu benshi bamufata uko atari aya nabivuga ngo adere mumaranye nk'isa nibwo amenya katari bwo aya no mwana n'umwana mwiza cyane n'ari umuntu mubi abantu batajyanga adere no mugome n'umwana mwiza akunda n'abakinyi be cyane anabaryama n'uri muri me forme ararwana kabisa kugira ngo akugarure ariko abana bari bageze ahantu baba nk'ibikange babikange nyine kubera kutabona resulta nubwo buryo babwira hari ukuntu uzarahe na match irangira kwegera mu maso neza nange mbona santimetero na sentimetero rizi kugira ngo ukanga akagufata nyine ukabona birakomeye cyane abana ubwo babwira shake bati uzamubwire basi bitanagenze neza nyine agiye urusha tuganire turikanga cyane iyo tubwira kuriye no jake we abimubwira siko senior player ndi umukinnyi yizera mesaje muhaye ni nivuye mu bakinnyi arayakira neza abikosore ayayayayaya adi noneho nibwo ahise avuga ati karabaye jake ku rwego rwawe ugeza ku rwego rwo kuza kuma amabwiriza buryo noza mwaheza communication approche zanjye tu es qui toi biti abarakaye jake abonye uburyo agira arakaye abifashe nabi aravuga ati singuma hano tudaterana amagambo bikaba bibi yatse imodoka aravuga ati reka ngende araza gucururuka zaganira n'abagabo ariko ugagenda adasabye urwo ruhushya kuko urumva habaye kutabwirana neza muri kwa kwatsa imodoka rero agiye adiratamba ngaho agasuzuguro dore ngaho kavu noneho tuve ku byo kuba waje kumbwira none oranagiye urumva buri wese yabisoba yabifata uko abyumva umwe yavuga ati nyamara Jacques wenda yabirebye nk'umuntu udashaka intonganya aragenda undi agira ati niyo musereye n'umutoza wawe yahagumye wavuze ngo waduhaye amakuru ngo twebwe tuyise baba mugani bakomeza bayaganireho hanze ya diplome mugaganira twikanze muri Afurika kuri uyu mugabane gato ya Rigani tuvuge kuri Simba atomboye Orlando Pirates muri CAF Confederations Cup n'amazembe itombore mu Misiri Pyramids niki wava kuri tombora y'aya makipe turi mu karere ni tombora igoye batomaye amakipe mu gukura akomeye ikipe ya Orlando Pirates ni ikipe iremereye tunabyibukiranye neza yuko ni ikipe yakuyemo ikipe ya Simba Sport Club igihe ifite intego zo kugera muri kimwe cya kabiri mu mikino nk'iyo yakuyemo na Kaizer Chiefs yo muri Afurika y'Epfo rero hari umupira ni champion irimo amafaranga ni champion irimo qualité nuza kubireba vraiment amakipe muri Afurika y'Epfo yaba Mamelodi uburyo iri kwitwara kuza aho rero ukareba uburyo amakipe nkaza Kaizer Chiefs ziri kwitwara muri ibi bihe ukareba uburyo za Orlando Pirates kuva mu itsinda iyoboye kuko ya Simba yabaye ya kabiri niyo mpamvu yatomboye nyine yabaye ya mbere ariyo Orlando harimo imbaraga zikomeye cyane muri Afurika y'Epfo ni champion abantu kera batekerezaga ko amakipe yaho gusa aba kubera ko harimo amafaranga menshi irebera ibya ligue yaba imbere ntibareba ibyo ku mugabane ariko ni ekipe mu by'ukuri ikomeye izatanga akazi gakomeye cyane kuri Simba so muri Afurika uko bimaze kugaragara izi ekipe iri mu rugo urayizera cyane rwose uzi yuko ishobora gukora match nziza kurusha indi Orlando Pirates ubu tuvugana muri sezoni ya gatanu muri championnat mu gihugu cya Afurika y'Epfo Orlando Pirates ifite amanota 35 imaze gukina imikino 23 yatsinzwe imikino 4 inganya imikino 11 itsinda imikino 8 muri championnat ya muri Afurika y'Epfo tugiye turebe niba iza gukuramo amahirwe yo kwikuramo arashobora kuri Simba arashobora kuri match kuko bazasoreza muri Afurika y'Epfo kuko Simba niyo yabaye akabiri kandi nabivuze ko match yo mu rugo ifite akamaro gakomeye cyane gusa icyo kwishimira kuri Simba byo no kubiri kwagera ni amafaranga iri kugenda ikora Simba ndajya nkumenyeshe ko kugira ngo umvure imere bwabyo mu myaka iniheruka mu mikino bagiye bageramo nyafurika wumve na byayo nitwavugaga by'akamaro ko kugera kure imaze gukora amashiringi miliyari 3 na miliyoni 800 ishinge ku manyarwanda ubunangahe buri kimwe cya gatatu cyacu almost bamaze gukora miliyari n'igice y'amanyarwanda miliyari n'igice y'amanyarwanda mu myaka ine
Epiara ibiri iganira na mazembe ibigana na mazembe igana na simba afanda amagara motsepe baganira bahana ibitekerezo kungura ibitekerezo babaga kuri kwa bageza hangani na bazagira na piramide umwango ikipe rwose ya piramide yagaze neza ku buryo mazembe rwose zahora nagaze cyo mazembe yasubiye inyuma naba akora mu piramide yasubiye inyuma ikindi kigo irumva mazembe yake ariko wenda ko piramide yabaye wenda na iya kabiri bazasoreza irubumbashi kuri kamarondo wenda bya tangamo akavantage yeah. Ariko iskipe za piramide zimaze igitse na mafinale nko mu myaka itateruka irusha mu gya confederation ya limitiza cyane ku buryo yeah. Biragoye ko uko mazembe imezo bo yapfakura mu piramide biragoye cyane isa adufashe azamura kugaririmba abantu bumve ibyo tugiye kuganiraho CFA Champions League rero indirimbo yajyagamo rwose abantu sinzi impamvu abantu ibintu byahinutse kwisi cyane kandi ngo indirimbo yajyagamo mu match ye gutangira abantu imiti miterera hejuru cyane wahembye indirimbo no muhemo afite ikintu cy'ikinanga kisa n'ikujyanya mu kiriyo ariko iyo ufite nk'ikipe itari tayari ntawo giye kijya kimvamo 2011 Barcelona giye gukina na Man kuri finale ya Ziriga cyagiye mese batera umutwe bagiteretsemo turi muri auditorium butare muri kaminuza bano bari baje bati ni gute mesa gutera umutwe nsaba umuntu ikoti ndamugaje uwo ba muri university ufite vendre sare mu izamu umbe jukonje numva ndakonje umbe ishi bintu by'udushaga rumeze na gahinda rukujyana ruri aruzamuka ngo ta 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 avuga ati yara akayizamu niyo ninjye rusubiye twaturi kumwe turebana match ba Ferdinand arimo gusesengura aho turi ku mupira wa kesha wakinira n'abagabo Studio ibaza studio ya huriyemo Riscotti na Ferdinand na Michael Owen umunyamakuru ya Austin arimo iyo pano reba bane manja vidic basohotse muri pano muri tano hasohotse muri Carlos Piero waba gufite imisatsi wagira ngo ni Yesu wabanye ku musaraba afite mwizamu muzamu musko bitaga Victor Valdez ariko ntibamugeragaho ariko ari abanze na Iniesta bashushanya paskorzi ya ubusa iyo fata Champions League rero ariko kandi mbere yuko tubagure ubusesenguzi ku mikino yarayibaye niri uyu munsi katubagure ko top secret company nza cyane ni company zobereye mu gucunga umutekano mu buryo bwizewe abasekirite bayo bahabwa imyitozo yo gucunga umutekano kinyamwuga bafite kandi ibikoresho byakwifashisha gucunga umutekano harimo nka CCTV cameras zigaragaza amashusho na ari ankurere ninjoro zigatuma ugenzura ibyabahuri hose na nkomyi ubu kandi top security ifuza gutanga akazi no gucunga umutekano mu turere twose tw'u Rwanda ku bantu bafite imyaka 25 kugeza 35 bafite amashuri yisumbuye ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara 0 7 8 3 4 8 nikena yes akabura ko gahunda zimeze rigani mu masegonda make ndagira ngo ubwire abantu mu byukuri Man City urabese sengwe gato cyane ariko Man City na Atletico Madrid yazize ku defanda byagenze gute approaches ziba zitandukanye bitewe na adversaire mugiye gukina ariko Atletico Madrid identity yayo cyane nuko ari equipe ifata ikemezo cyo gukina yugarira ubundi gacungira ko byo bita ama contre attaque cyangwa se kwataka ariko iprofita nyine ibyuho equipe iri kugumana umupira cyane cyangwa se iri in possession iri gusiga inyuma kuko iyo mwataka nuko muza muri benshi mu kibuga cy'ama cya Atletico Madrid hanyuma Atletico Madrid yabona umusizi imyanya nyine mu kibuga cyanyu cyangwa se mu gica cyanyu
cy'ikibuga yo yafata umupira gakina imipira miremire ikaba yaza kubona igitego. Nibyo rero Simeone yari atekereje kuri systeme ya 5-4-1 5-4-1 ivuga ngo bugarira batanu kongeraho abakinnyi bo hagati bane ndetse na rutayizamu umwe. Ibi rero aza kubikora kintu byo bita utsinitego bibiri Man City. Biragoye cyane, biragoye ko Man City ifite ubushobozi bw'utsindirana nose mwakinira kubera yuko igihari nkuko ndibwifashisha usesenguzi bwo mu manya mukuru nkunda yitwa Habib Bey wa Canal Plus yavuze ati ikibazo cya za Man City bafite ubushobozi bw'uko abakinnyi ashobora kubona espace ingana n'urumuri rw'agatoroshi. Ona iyo gitangira gutorosha ukuntu urumuri nye ku gatoroshi gatoroshya rutoshye ati yo pass akayikuramo ikintu gifite umumaro ungana naho urumuri rusohoreza. Umva logique washobora kubona espace nto ariko akabona ikintu kinini hirya y'iyo pa y'iyo espace uri ubwo yamuhaye nako Phil Foden yabigenda yasunitse agapira ubona kadakomeye ariko kanyura ikintu bakita ubundi bayita physique y'imirongo y'abadefenseri ku buryo yageze kuri Kevin De Bruyne ntawundi muntu ari kumwita akira mu izamu. So bivuga ngo nubundi bayita optique géométrique muri physique uvuga ngo urumuri rusoka ari rutoye ariko aho reflecting agatabane iyo si ngo rero mvuga ngo bo kuri bo amahirwe mato babonye bayabyaza umusaruro mwinshi cyane bitewe nuko wabaye ku espace shwa impamvu Wanda Metropolitan equipe ya Atletico Madrid izasezererwa ngenda nayibona yanasezerewe nuko nimugoroba nabuze nigeze kwikubwira rovya ndavuga nti hari bamwe bakinnyi bazababazwa no mu makipe bakinamo urebye umukinnyi bita Joao Felix ubuye rutayizamu mwiza wagiye gukira mu ikipe y'enjoying a football akaba kina mu ikipe yugarira ntabwo aryoherwa n'umupira birasa nibyo ryo Ferdinand rwose yavuze nk'uko bivuga yavuze ati yari mu ndege ataha ntabwo agenda umutima umubwira ko yatanze ibyo yagatanze byose ariko ati ni gute umubwira kuza gufatira baro muri metero 60 nuko ba mu kibuga cyabo ukamusaba kweremera abakinnyi bagera kuri barindwi kugira ngo agere ku izamu ati ni ekipe yakabaye imufasha kubonera imipira muri batatu basatira cyase byura metero 30 uvuye ku izamu ryo cyo bahangaye ni systeme y'abakina iri defensive badatakaza kwigira kuri match of the day uyu munsi iza guhuza Chelsea n'ikipe ya Real Madrid ntabwo baziranye cyane muri UEFA Champions League rigan cyane kuko bamaze gukinamo match byibuze nk'eshanu Chelsea yatsinzemo ebyiri batsindwa na Real Madrid ebyiri banganya imwe statistique icyo zivuga ubu ngubu bahuri muri Champions League urabona yuko tari mbi buri umwe wese afite uburyo yitwaye ku rundi nindo uhabwa amahirwe iri joro bigendanye na current form amahirwe current form wenda Real Madrid yobaye shampiyona ariko shampiyona yowe ntago ariyo Chelsea ikinamo y'Ubwongereza niyo mpamvu utakwizera ko yapfa kubigenza gutyo mu Bwongereza barahura ari abatoza babiri batandukanye Tuchel ndetse na Ancelotti yashyize covid ubu ni muzima yafashe indege ya Londres aratoza nta kibazo abatoza babiri umwe uri très umuhanga cyane mu bijyanye na tactique ni Tuchel ni umuhanga cyane mu bijyanye n'ibyo bita amayeri yo mukino uko kuntu nyine uhagarika abakinnyi mu kibuga ukanabahereza ibyo bita uburyo baza gukinamo bataka banugarira donc intego cyangwa se uburyo bwabo bw'imikinire uko buza kuba bwubakitse ni umuhanga cyane noneho undi akaba umutoza w'umuhanga cyane mu gutegura abakinnyi locote mentale cyane donc abakinnyi b'Ancelotti baba bari tayari kuba bamupfira ni umutoza uri karismatike cyane w'umwana mwiza kugeza nubwo Zlatan yavuze ngo mufata nka papa wanjye yavuze ati niwe mutoza wenyine wantuje numva mfite urukundo mugirira numva namwitangira kurusha abandi bose biba ngo uburyo abakinnyi bamukinira batanga umutima wose so turaza kubona ekipe ebyiri umutoza w'umuhanga uri w'umuhanga cyane mu bijyanye n'amahame na principe z'ibijyanye na tactique donc kweza amakonsigne ekipe ya Chelsea buriya nicyo kintu cyayisunitse cyane abakinnyi baba bafite imirongo bagenderaho ibintu batari burenge bakugaria kandi bigakora ugasanga ntibinjizwa bakajya n'uburyo bw'amakontra attaque kandi buri efficace butanga ibitego
Hudson barahura ni Real Madrid nayo iri tayari gutanga ibyayo byose bijyanye n'umutoza. Simvuga yuko nundi atari butanga ibyo byose ku ruhande rwa Chelsea. So ikaba match za kuba equilibre kubera ko ntabwo ndi kubona ikiruta ikindi cyane mu bijyanye n'imbaraga bafite muri iki gihe. Real Madrid ikomeye cyane offensivement kurenza Chelsea. Donc ni tureba Vinicius, tukareba Karim Benzema, tukareba Luka Modric, tukareba n'abasore bandi basensio basambura. Ubona hari ukuntu iratuna cyane imbere kurenza Chelsea. Ariko ifite ikibazo cy'uko iraza guhangana na defense nziza cyane ya Chelsea. N'umuntu bazamu beza cyane nka Tibo. Niba ufite umukinnyi nka Christensen, Silva na Rudiger, ukagira Jorginho na Kanté hagati, ukongera abangaka babiri wenda Alonso na Reece James cyangwa se Azipi buryo bitewe n'uri bujyemo, biraza kuba bitanga abakinnyi bagera hafi kuri barindwi bari muri zone iri defensive ya Chelsea, kandi bakora mu block aremereye cyane, ni kipe bigora kumeneramo. So niba rero ari ataka cyane Chelsea ka defana cyane cyangwa contre-attaque, biraza kuba ari je d'équilibre, iragoranira ariko muri mediane buriya Real ni mena mediane ya Chelsea irayitsinda n'abantu biruka, kandi Chelsea nayo ni shobora mediane yaraye ka Dominic agize imipira imbere na irayitsinda batera muri mediane. Ngira kuri côté mental ya Chelsea batsinda na Brentford bitego bine, batsinda na Brentford bitego bine kuri kimwe, ntabwo bumva batsinzwe bumva nyine, donc byabasubije inyuma mentalement. Ariko namaze kubona abantu badutanze umupira, umupira ni charisma, donc n'umuco n'ibintu bibarimo, ibintu byo kurenga ibya inzitane n'ibintu barenga vuba cyane. Nta muntu umwe waruzi ko uwo bita Mosa arabitewe n'ibimaze kumuheraho za frustration zari zimaze kuba muri Kan, ndetse no gusezererwa mu gikombe cyo no kujya kwitabira igikombe cy'isi, yazaga agafasha ikipe yagakina nk'umukinnyi uzi nkaho ntacyabaye. Ibi ndabona bari buze kubirenga, ahubwo ikipe ya Real Madrid tuza kuyanaliza tureba uko bakinaga na PSG. Bakinye na PSG bafite ikibazo cyo kuri cya Daniel Havajan umaze gukura wajugwaga na Kylian Mbappe. Aho ngaho niho bari bagore. Na Casemiro taruhari. Na Casemiro taruhari na Ferrament. Uyu munsi abakinnyi babiri bagarutse. Ruvuga ngo mu buryo bwo gukasa ku ruhande rw'ikipe ya Real Madrid, uyu munsi bari efikase. Uwo bita Carvalho arabarimo ararwana na Pulisic. Utari umuhanga cyane. Batihuta cyane kuri urwo rwego rwa Mbappe. So nuvuga ngo bivuga ngo ikipe ya Real Madrid defense yayo iraza gusa nkaho ifite mpe iri a l'aise gakeye arwo hejuru gusa, ariko ni nakomeye defense nayo ikintu gihari amahirwe menshi Chelsea ntabwo yatakariza, ariko ishobora kudatsinda nayo, ariko ntabwo Real mpfa kubona iva Stamford Bridge itahanye amanota 3. Football igira ibyayigera n'ama factory ya maruje n'ibiki abantu bakaba bakeya, ariko ndabona Chelsea iza kugorana. So match ya weekend ya Brentford bari afite cyane mu mutwe Real Madrid kwenda Brentford, please ko none nandi gikombe banatwara, ariko ntabwo Vinicius na Karim bari busohoka ari badatsinze igihe bashaka bose kwibazanya cyane. Bihanga amaso ni saa 3 zuzuye, nubwo umukino uri buze kuba ni umukino stats senguro byinshi cyane, n'uwa Villarreal iza kwakira ikipe ya Bayern Dominique, bari mu mukino wabera mu gihugu cyane, bishoboye byose muri Espagne, yirwaneho bishoboka byose, ariko hari ijambo rimwe nyigeneye ku musozi wa Bavaria. Urakoze cyane. Hari ikintu ngira ngo dusoreze wo kwizigira, tubwire abantu tuzagaruka no kudusoreza ikiganiro cyo kwimikino rw'uyu munsi, ariko no tuzagaruka ryari ubutumwa twagenera abanyarwanda bose muri rusange muri ibi bihe tugiye kwinjiramo nk'igihugu, tubaha gahunda mu mubiri by'ukuri. Gahunda y'abanyarwanda, dukomeze tube umwe, tube abanyarwanda, dushyire hamwe, dushyire imbere isano riduhuza aricyo gihugu cyacu ariyo Rwanda, tube abanyarwanda tubumwe. Tugiye kwinjira mu herero bitoroshye byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Birumvikana nta mikino n'imyidagaduro bizaba bihari binemewe ku butaka bw'u Rwanda. Twebwe nk'urubuga rw'imikino tuzagaruka ku wa mbere, nibwo tuzakora ikiganiro kigaruka ku kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi n'urugendo rwa sportif mu kwiyubaka nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ku wa mbere w'icyumweru gitaha nibwo tuzagaruka, tuzakora icyo kiganiro, tuzaba dufite abatumirwa, dufite na documentaire tuzategura, azabo tuzaba kwibuka abari abasportif abakunzi b'imikino itandukanye. Ubwo rero muri rusange uburuga bw'imikino mu buryo buhoraho mu by'ukuri tuzagaruka ku itariki 14 nyuma y'icyunamo, ariko ko wa mbere dufite ikiganiro kizagaruka ku kwibuka abari sportif.